inzira y'umukiranutsi no gutungana, kandi wowe utungana ni wowe wayobora umukiranutsi mu rugendo rwe. Ntabwo byoroshye kubona ukuyobora, ntabwo byoroshye kubona umuntu wikonfiya ngo kubera umuyobozi muri iyi nzira, cyane ko n'uwari umuyobozi nawe yaranduye. Niba yari afite akantu muri we kadatunganye, yagendanaga muri uyu murimo muri iyi nzira. Umwami dufashe bene data, ndabinginze ngo mwemere ibintu bitatu bibabeho: mwezwe, mutunganywe, kandi mucishwe mu ruganda. Umuntu w'Imana, umukristo, ari mu gihe cyo gutunganywa. Twamaze igihe twitwa abera, twamaze igihe tubyitwa rwose, tukanishimira kubihamagarwa, abera b'Imana bateranye, abera baturutse aha n'aha, ariko harageze ngo twungire, tubyerezwe, tubitunganijwe, ducuwe no mu ruganda. Nibyo rero mubona abera barimo kunyuramo, ariko ababi bo bakomeje gukora ibibi. Ndabaramukije bene data, dusangiye urugendo rujya mu ijuru, dusangiye ibyiringiro bimwe byo gucungurwa n'amaraso ya Kristo, dusangiye ibyiringiro byo kuzumva impanda ya Kristo, itorero ritashye. Ndashima Imana iduhaye uyu mwanya ngo tuganire ijambo ryayo nk'uko biteguye. Ibi ni ibintu Imana iba yateguye, kuko umuntu ashobora kubyishakira we ubwe ntibikunde, ariko iyo Imana yabigambiriye ibishakira n'igihe ikabisohoza, Imana ishimwe. Uyu munsi turaganira ku ijambo ryitwa gutunganywa kw'abera. Gutunganywa kw'abera. Dusoma ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cy'umuhanuzi Daniyeli, igice cyaho cya 12, ndahera ku murongo wa 7 ngere ku murongo wa 13. Daniyeli 12, umurongo wa 7 kugera ku 13. Mbona wa mugabo wari wambaye umwenda w'igitare wari hejuru y'amazi y'uruzi, atunga ukuboko kw'iburyo n'ukw'ibumoso mu ijuru, numva arahira Ihoraho iteka ryose ngo bizamara igihe n'ibihe n'igice cy'igihe, kandi ati nibamara kumenagura imbaraga z'abera, ibyo byose bizahera ko birangire. Ndabyumva ariko sinabimenya, hera ko ndabaza nti databuja, ikizaheruka ibindi muri ibyo ni ikihe? Aransubiza ati igendere Daniyeli, kuko ayo magambo ahishwe kandi afatanyijwe ikimenyetso kugeza igihe cy'imperuka. Benshi bazatunganywa, bazezwa, bazacishwa mu ruganda, ariko ababi bazakomeza gukora ibibi, kandi nta n'umwe muri bo uzayamenya, ariko abanyabwenge bazayamenya. Uhereye igihe igitambo gihoraho kizakurirwaho bagashyiraho ikizira cy'umurimbuzi, hazacaho iminsi 1260, hahirwa uzategereza kugeza ku minsi 1335. Ni ukugendera utegereza imperuka, kuko uzaruhuka kandi uzahagarara mu mugabane wawe iyo minsi nishira. Amen. Aya magambo ni amagambo agendanye n'ubuhanuzi bwa Daniyeli, n'ibyo Daniyeli yeretswe. Daniyeli ubarizwa mu itsinda ryitwa ry'abahanuzi bakuru, groupe de grands prophètes, akaba ari we na usoza itsinda ry'abahanuzi bakuru nyine, habanje Yesaya, Yeremiya, Ezekiyeli na Daniyeli. Daniyeli rero yeretswe byinshi, kandi ibyo yeretswe urebye bibamwo uburyo butatu cyangwa ibika bitatu. Yabanje kwerekwa iby'ubwami bwa Babuloni, ibyo mubisanga mu gice cya kabiri, urebye niho kibiri, igihe yerekwaga iby'umwami w'i Babuloni Nebukadinezari, akanamusobanurira iby'inzozi ze bya cya gishushanyo cyari kigizwe n'ibintu bitanu: umutwe w'izahabu, igihimba cy'ifeza, ibibero by'umuringa, amaguru n'amaboko by'ibumba, bambe by'ibyuma n'ibirenge by'ibumba. Ibyo ni ko ari bitanu byashushanyaga ubwami butanu. Ntabwo ndibubyinjijemo cyane ibi ngibi. Hanyuma igika cya kabiri cy'ibyo yeretswe cyari icy'ubwo kubwa Isiraheli, aho bari mu bunyage. Yeretswe ibyabo bimutera gutaka, bimutera kurira,
amara iminsi nta mutsima rya yiyirije iminsi 21 nta nyama nta mutsima nta mazi anywa hanyuma yerekwa riheruka nakwita igika cya gatatu ni yerekwa ubona yagize ry'itorero ry'ibihe by'imperuka ari nayo mpamvu Daniyeli bamwita ibyahishuwe byo mu isezerano rya kera l'apocalypse de l'ancien testament Daniyeli rero aha ngaha dusomye yagize amatsiko abaza uwamuhishuriraga bamaranye ibyo bihe byose wamweretse ayo mayerekwa yose dore ko yari umwe yazaga ari umwe noneho rero ngo aramuza ati ariko wambura ukambwira ikizaheruka ibindi muri ibyo ni ikihe uyu mugabo wabimwerekaga wari wambaye umwenda w'igitare wari hejuru y'amazi yaramaze gutunga ukuboko kw'ibyo no kw'imoso kw'ijuru ngo arahirihora havuga ngo ibizamara igihe n'ibihe n'igice cy'igihe igihe n'ibihe n'igice cy'igihe rero ni imyaka 3 n'igice itatu n'amezi atandatu kandi iyi myaka 3 n'amezi atandatu nibyo bihura n'ubundi n'iriya minsi twumvise 1290 birahura rwose nuko amubajije ati mbabara umbwire ikizaheruka ibindi muri ibyo ngibyo icyo ari cyo ngo uwamwerekaga aramubwira ngo Daniyeli we ihangane kuko birahishwe kandi bifatanyijwe ikimenyetso gusa icyo nakubwira cyo nuko muri iyo minsi abera bazezwa bagatunganywa bagacishwa mu ruganda Imana dufashe cyane biri ku murongo wa 10 nicyo gisubizo yamuhaye yaramubwiye ati ayo magambo arahishwe kandi afatanyijwe ikimenyetso ariko icyo nakubwira nta guhisha nk'umuntu umbajije ugashaka gushira amatsiko rwose nubwo bihishwe kandi bikaba bifatanyijwe ikimenyetso ariko umenye ko icyo gihe ikizakiranga cya nyuma si nk'ubwo uyu munsi birahishwe kandi kuko niko birivuga ngo nta mwana uwuzi nta marayika uwuzi keretse data wenyine ariko nubwo bihishwe reka nkwihera ikimenyetso kimwe kizavuga ko bigeze ko hageze benshi bazatunganywa bazezwa bazacishwa mu ruganda kandi ababi bo bazakomeza gukora ibibi Imana dufashe cyane abera bazatunganywa bacishwe mu ruganda abera bazizwa batunganywa bacishwe mu ruganda aya magambo uko ari atatu umuntu yakwibaza ngo ibi bintu bizabaho gute cyangwa bibaho gute kuki se aribo bigenewe gusa nshuti muteze amatwi ijambo ry'imana ahangaha mwumve ko ari ikintu cy'umwihariko wabo gusa wabera hungira kwezwa kandi gutunganywa kandi gucishwa mu ruganda kandi ni umwihariko gusa wabera gusa ibyo kandi bizaba gutyo ababi bo barimo barushaho gukora ibibi Imana ifashe ibintu mu byumve mwumve ibintu biri kubera mu gihe kimwe bikabera kuri tere imwe kandi bitari kimwe birimo birabera igihe kimwe bikabera kuri tere imwe ariko bitarimo kuba ku bantu bamwe bivuga ko ngaha hari amatsinda abiri bivuga ko hari amatsinda abiri itsinda rya mbere ni iry'abera bazezwa bagatunganywa bagacishwa mu ruganda itsinda rya kabiri ni iry'ababi bazagumya gukora ibibi ndetse bakabye hirya y'aya matsinda yombi nta rindi ririyo burya ndashaka gusubiramo
hirya y'ayo matsinda yombi nta rindi ririyo. Ni amatsinda abiri, abera n'abanyabyaha. Abera barezwa, batunganywe, bacwe mu ruganda, ariko ababivu baragumya gukora ibibi ndetse bakabishya. Nguko uko yamusubije. Umuntu yakwibaza ngo ubundi ibi bintu byitwa kwezwa kandi kubaye n'ubundi ku bantu bezwaga hari abera, uku gutunganywa, gucishwa mu ruganda bigiye gusobanura iki ku mukristo, ku mukiranutsi w'Imana? Nafashe ingero z'ibintu bitatu, gutunganywa kw'ibintu bitatu: gutunganywa kw'ibiribwa, gutunganywa kw'ibinyobwa, no gutunganywa kw'amabuye y'agaciro ari yava mu ibyuma. Yesu adufashe cyane. Mbereye ku biribwa, buriya ujya mu isoko cyangwa se ukajya mu murima, biterwa n'aho bikura, ukazana ibyo kurya: ibijumba, ibitoki, imyumbati, umuceri se. Birya byose bikiri mu murima. Uwo murima nyine aba ari uw'ibiribwa, ari uw'ibyo kurya. Ariko iyo bivuye bije mu rugo kugira ngo bitunge ababigenewe, hari ikintu cyitwa gutunganywa gisabwa. Uko gutunganywa gusabwa, Yesu adufashe cyane. Bene Data, biriya bijumba biri buhatwe, biriya birayi biri buhatwe, ziriya mboga ziri bukatwe, ziriya karoti ziri burongwe kandi zikatwe, mbese byose bifite ukuntu bitunganywa. Icyo Bibiliya ivugaho muri biriya byose, mu Baroma 11 usanga yivugira ku kintu bita imyumbati. Imyumbati, iyi myumbati nyine ibyara ifu y'ubugari. Imyumbati ibyara ifu y'ubugari, ubundi uburyo iremwe iremwe ku buryo busabwa ko yinikwa. Biratangaje Bene Data. Ubwo natangiye kandi step cyangwa se intambwe zo gutunganywa. Iyi myumbati izabyara ifu y'ubugari uko Imana yayiremye, dore ko byose Imana yabiremye, iremwe mu buryo ibanza ikindikwa kuko isharira. Mu buzima bwayo, mu miterere yayo irasharira. Nubwo tutubyara ifu y'ubugari, iyo fu y'ubugari ikaribwa kandi bukaryohera ababukunda cyane, ariko mu miterere yayo uko iremye irasharira. Uko gusharira niko gutuma ibanza ikindikwa. Ubundi burya yindikwa kugira ngo wa mushari uvemo. Hari iminsi imara mu mazi ikindikwa rwose igasaya, yamara kwindikwa ikazinurwa igashyirwa ahantu ku gitanda cyabugenewe, ikandikwa ikumishwa. Nyuma yo kumishwa ikanyuzwa mu cyuma gisya, igifaransa bakita mule, cyangwa se ikanyuzwa mu isekuru igasekurwa. Isekuru iyo bita mu gifaransa mortier. Hanyuma ikayungururwa. Ya sekuru rero ntabwo binoze nk'uko byagombye. Oya, isekuru imara kubikora, iyo fu ikayungururwa, bakayungurura, noneho kayunguruzo kakayifasha gutungana ikabyara ifu. Wagira ngo se birarangiye. N'ubundi iyo fu nivaho ngaho irajya kunyuzwa mu kintu bita amazi, kandi ashyushye. Ntabwo arakonje, ashyushye, yashyushye kuri dogere zirenga 100. Umwaritsi azi rero yari ku mutsima. Umutsima warike, awuhishe, ndetse iyo utangiye gushya rwose ifu nziza, muzi ko inahumura, abo hafi aho bakamenya ngo bwa bugari bugiye burahiye. Nyamara yarahoze isharira. Ibyo ntitubisanga mu Baroma
igice cya 11 nuko nababwira ko tuhasome kuko ndumva nshaka ko tuhasoma mukumva ijambo ry'Imana rivuga ku ifu. Ndasoma 11:16 havuga ngo ubwo ifu y'umuganura ari yera nyirube naryo ni kuriri kandi ubwo igishyitsi ari ikera n'amashami ni kuri. Nshatse kuvuga ijambo ngo ubwo ifu y'umuganura ari yera nyirube naryo ni kuriri. Iyi fu y'umuganura, iyi fu bavuze kuba ari yera, ntabwo bavuze kwera ko kuba umweru blanche. Oya, ntabwo ari ukwera ko kuba umweru, ahubwo ni ukwera k'ugutunganywa kuvuyemo iheshejwe kwera n'uko itunganijwe. Murabizi abakurikiye ijambo ry'Imana, murabizi ko imyumbati iyo biriya byose bitakozwe iyitinitswe reka mbere ku kintu cyo kwinikwa iyitinitswe ngo wa mushari ushiremo iyo fu irica ubwo bugari burica bwica ababuriye mwagiye mubyumva bakuru murabizi aho bavuga ngo bishwe n'imyumbati bariye ubugari bw'ifu bw'imyumbati itarinitswe twumvikane ahangaha numwe nayo mwisekuru yaciyemo ndavuga yafu yica wa mugabo gari bwisha abantu nabwo mwisekuru bwanyuzemo cyangwa se mu cyuma bwaciyemo burasheshwa nabwo bwaciye mu mazi rwose ashyushye burasongo burarikwa ariko ikosa ryabaye aho hose iyo fu yanyuze aho hose iyo myumbati yanyuze havuyemo mukiniko mu mazi aho yagombaga guhindurirwa igakizwa gusharira ikizwa gusharira ngira mu byumvise yarakuwe ivanwa mu murima izamurwa n'ibitaka n'ibyondo byose byaho ivuye bayishyirara ku mazi barayironga reka kuronga waryo nita kuhagirwa cyo twita kuhagirwa n'amaraso ya Yesu wogirwe n'amaraso waratunganijwe yego muzi ko muririmbyi aririmba yaravuze ngo wogejwe na Yesu watunganijwe n'amaraso urumva hajemo wogejwe hakurikiraho watunganijwe bivuga ngo ya myumbati yisha abana hariya bakarara baruka yewe n'abakuru ntibatinya ibishe kubera yuko itanyuze mu kiniko itanyuze ahantu ho kuyimaramo ya kamere yo gusharira ngira ngo murezi ko imiribwa yo iyi myumbati y'imiribwa abantu bagereka ku bishyimbo yo ntago bisaba ibyo ngibyo iyo rero abantu bakumburaga umwumbati cyane bafataga iyo ngiyisharira bakayinika ariko ntibayitinzemo cyane yamara gushiramo umushari bakagira ku bishyimbo bakumva bari imyumbati uru rugero rwo gutunganya imyumbati kugeza ubwo izaba ifu nziza yera niko dusomye hano mu Baroma 11:16 nirwo rugero rwo gutunganywa ku mukristo twavuye mu banyabyaha aho ijambo ry'Imana ryadukwiye duhamagarwa turaza amaraso ya Yesu aratwuhagira uwo munsi turuhagirwa rwose turezwa ariko twebwe abanyuze aho ngaho mu maraso ya Kristo tukezwa harageze ngo tunatunganywe tunacishwe mu ruganda haleluya kugira ngo tubifunyafu tubifu noneho yera tubifu yaribwa ntigira ingaruka kubo kubayiriye mwama tugire neza cyane uku ni ugutunganywa kw'ibiribwa reka mvuge gutunganywa kw'ibinyobwa uyu mutobe tunywa waba uw'ibitoki waba uw'inkeri waba uw'inzabibu
n'indi mito bitandukanye tunywa waba w'umupira waba donc iyo ugiye ahantu gushaka umutobe wo kunywa bagukorera ukurikije icyo ushaka kunywa mwibwira ko se budatunganywa kandi urugero kuba ibitoki nkuko tuvuze imyumbati mu kanya n'ibitoki nabyo bizabyara umutobe biremanywe muri kamere yabyo uko biremye biremye bisharira babyita mu kinyarwanda inkashi inkashi abandi babyita inkamba abandi babyita igitoki cy'amazizi mu mvugo nke nabashije kumva nuko nagiye mbyumva igitoki cy'inkashi uko giteye niko kukemera kuzabyara umutobe kuko ibingibi biribwa by'injagi duteka bisanzwe byo nta mushahara uburimo noneho rero igitoki kigatekwa abamba igitoki kigacibwa mu rutoki birumvikana gicibwa ari uko gikomeye bakagishyira mu rwina kigatarwa noneho cyamara gutarwa iminsi kigomba kumaramo nabyo bikunda kumaramo iminsi nk'itatu cyangwa ine bikaba birahiye bibaye imineke bakabivanamo rero bikengwa bikabyara wa mutobe nshuti zanjye nubwo cya gihe cy'igisharira utashaka gushunaho kubera ukuntu cyashariraga ariko uyu munsi ko cyahinduwe cyatunganijwe cyabanje kwezwa kiratunganywa ubu noneho umuntu wese arashaka ako gatobe umuntu wese arakifuza aragashaka dore ko kanahumura karahumura iyo muri karitsiye benze ibitoki umutobe urahumura rwose ku buryo abantu amazuru yabo akurikirana iyo mpumuro bakaba bajya kuvumbura umutobe niba ari ukuwugura umuntu akawugura ariko iyo mpumuro itewe n'iki itewe n'uko iki gitoki cyabanje gutunganywa cyabanje kwezwa kiratunganywa gicwa mu ruganda none ubu ngubu cyahumuye imana nishimwe cyane bene data ibi nabyo tubirebye mu ndirimbo za salomo mu gitabo cyitwa indirimbo za salomo twabihasanga mu gice cyaho cya kane umurongo waho wa 16 haravuga ngo kanguka wa muyaga w'ikasikaziwe nawe w'ikusi ngwino huha hejuru y'umurima wanjye kugira ngo impumuro y'imibavu ihari kwiri hose reka umukunzi wanjye aze mu murima we arya amatunda ye meza kanguka wa muyaga w'ikasikaziwe nawe w'ikusi ngwino huha hejuru y'umurima wanjye kugira ngo impumuro ihari ikwire hose impumuro y'inzabibu impumuro y'imineke n'umutobe byose bibaho ari uko ibyo bintu byatunganijwe nibwo impumuro iboneka naho ubundi mbere bitaratunganywa rwose pe nta mpumuro yaboneka uko ni ugutunganywa kw'ibinyobwa nabanje gutunganywa kw'ibiribwa dufatamo kimwe cyahagarariye ibindi cyitwa imyumbati nkurikiye cy'ibinyobwa dufatamo kimwe cyahagarariye ibindi cyitwa ibitoki n'umutobe n'imineke gutunganywa kw'ibyuma n'amabuye y'agaciro nako kuri ukundi Pawulo yari yaravuze ngo kugira ngo kwizera kwanyu kugaragare ko kurusha izahabu igiciro nubwo igeragereshwa iki umuriro murabizi ko amabuye y'agaciro yose iyo acukuye mu butaka reka mvugiye gasegereti ariyo kasiterite ariyo mvugiye zahabu ariyo or cyangwa gold mvugiye za wolframu mvugiye za kuruta ariyo kurumbo tantalite mvugiye za diyama mvugiye za zinc n'ibindi mabuye y'agaciro atandukanye nayo ntakwirwa ndundurira ahangaha bamwe mutanazi ayo mabuye y'agaciro ntayamanuka mu ijuru kamera yose ava mu butaka ava ku isi byose biri hano mu isi rero muzagenzure murebe ntabwo ava ahantu hamwe ntazaha bikunda kuva ahantu h'amazi kuri kuva ahantu hari urugundo hari ibumba hari amazi mbese hatose mu gihe gasegereti na za wolframu na za kuruta zo ziva ahantu hari urusekabuye umuntu agomba kumena amabuye cyangwa hari ibishonyi hari imonyi yewe mu by'agaciro avuyeyo ikintu cya mbere gikorwa ararongwa nigeze mbisura epfiriya muri za rutobwe nsura aho amabuye y'agaciro akurwa kugira ngo ibintu nzabyigishe rwose narabirebye noneho yamara kurongwa akandikwa kumuka akazashyirwa mu ifuru mu muriro none ifuru ikayashongesha
ikagenda yashungisha yashungisha bikazabyara umushongi. Uwo mushongi rero niwushyirwa nko mu iforomo muri forme reka byite gutyo niwushyirwa ahantu muri forme bikabyara wenda kira cyuma cya tube kimpande enye bikabyara se kira cy'imitwe itatu ariko bita ferte bikabyara se kira gikora amakadre y'inzugi aribyo profile buteye bikabyara se amashene aya mashene y'amasaha urumva bikabyara se izi monture z'amarinete twambara mbese zibyara ibintu byinshi birabyuma byara zikabyara impeta twambara muri make yamubuye agaciro akaba abyaye ikintu cy'ingenzi cy'imari gikenewe ku masoko mpuzamahanga kubera ko yamaze gutunganywa yacishwe mu ruganda imana idufashe cyane amaze kuvanwaho yari ari yarejejwe byo kurongwa acishwa mu ruganda aratunganywa aho byasabye umuriro yaciyemo aho byasabye inyundo yaciyemo nimwibuke umuririmbyi wavuze ngo mpanagurwe hose mwami ngo ariko n'umuriro nubishaka ngo maze nkira ibyaha birimburwe ni ukuvuga ko umuntu w'imana umukristo ari mu gihe cyo gutunganywa twamaze igihe twitwa abera twamaze igihe tubyitwa rwose tukanishimira kubihamagarwa abera b'imana bateranye abera baturutse aha n'aha ariko harageze ngo twungire tubyerezwe tubitunganijwe duciwe no mu ruganda nibyo rero mubona abera barimo kunyuramo ariko ababi bo bakomeje gukora ibibi zo mu rwandiko rwa kabiri Pawulo ntumwe yandikiye Timoteyo mu gice cyaho cya gatatu rwandiko rwa kabiri Pawulo ntumwe yandikiye Timoteyo igice cya gatatu murongo wa cumi n'itatu aho yamubwiye ngo ariko reka mbere ku wa cumi na kabiri yamubwiye ngo icyakora n'ubundi abashaka kujya bubaha imana bose bari muri Kristo Yesu bazarenganywa ngo kandi abantu babi n'abiyita uko batari bazarushaho kuba babi bayobya bakanayobywa cumi na kane ariko wehoho ugume mu byo wize ukabyizezwa kuko uzi uwakwigishije amen umvira ijambo uko rivuze biravuze ngo icyakora koko n'ubundi icyakora koko n'ubundi n'ubundi nko kuvuga ngo comme ordinaire ni ibisanzwe icyaho kuko n'ubundi abashaka kujya bubaha imana bose bari muri Kristo Yesu bazarenganywa bazababazwa bazabitoterezwa bazabizira icyakora koko n'ubundi abashaka kujya bubaha imana bari muri Kristo Yesu iri jambo banibajije ngo ubu bantu bararyumvise hari abantu bavuga kubaha imana ariko batari muri Kristo Yesu batayubahiye muri Kristo Yesu batayubahijwe na Kristo Yesu abo rero bazajya gute bazarenganywa kandi abantu babi n'abiyita uko batari bazarushaho kuba babi bayobya bakanayobywa abantu bangahe amatsinda abiri abantu babi abakabiri abiyita uko batari abo bantu bose bazarushaho kuba babi bayobywe kandi abo bayobye nshuti za kristo iyo ngeze ahangaha numva nashaka ko gusobanukirwa neza abantu babi n'abiyita uko batari ababi bo ni ibintu byumvikana nta n'ikindi turi bubikoreho nta n'ubundi busobanuro turi bubihe ntabwo twabibonera definisiyo urebye yagutse ariko abababaje muri aba ni ababiyita uko batari wagendanye n'umuntu igihe kirekire murabyirukana mu bana inkumi mu bana basore muriga umwe yiga undi yiga hariya musengana mwaririmbanye muri korale birashoboka ndetse hari n'igihe mwarobanuranywe na mwembi ku murimo runaka mu nshingano runaka zo mu rusengero zo mu itorero
igihe kiragera bamwe bahabwa inshingano zituma batandukana nkajya gukorera aha undi hariya ariko bene data mbabwire hageze igihe k'umuntu wiyitaga uko atari bivuze ngo uwiyitaga umukristo atari we uwiyitaga umwana w'imana atari we uwiyitaga uwera atari uwera igihe kirageze ngo uwo muntu abe mubi kurushaho ayobywe kandi ayobye nakunze kumva abantu benshi bibaza ibibazo hanababimbajije ariko ko twumva runaka avuga gutya na gutya kandi twari tumuzi gutya na gutya ariko twumva nyirakanaka avuga gutya na gutya twari tumuzi gutya na gutya bakavuga amatitire atandukanye abantu bari bafite cyangwa abantu bagiraga mu byo mu mirimo yo mu nzu y'imana ndashaka kubabwira ko rwose ari amatubi ntabwo ububi bugaragarira abantu ndashaka kuvuga ku bubi butagaragara ububi butagaragarira abantu tutabona ukaba ntaho wabubona umuntu yambara yikwije umuntu nta bidasanzwe akora kandi tw'abagabo ho rwose hari n'ibintu byinshi mutatubonaho ariko uburyo bwose muri we harimo ikintu kibi ijambo ry'imana kandi byongera kuvuga muri Yesaya ibice 35 umurongo wa 8 Yesaya 35 umurongo wa 8 ni naho ngiye gusoreza ahantu bavuga ngo kandi hazabaho inzira nyabagendwa iyo nzira izitwa inzira yo kwera abanduye imitima ntibazayicamo ahubwo izaba iya ba bandi abagenzi naho baba ari abaswa ntibazayiyoba urumva ako kantu hazabaho inzira nyabagendwa ubundi inzira nyabagendwa bisobanura inzira igendwa rwose izwi ko ari igihe mubona abantu benshi ariko iyo nzira izitwa inzira yo kwera abantu banduye imitima ntabwo bazayicamo tumaze igihe tugenda mu gihogere mu kivunge ariko harageze ngo tunyure mu nzira ifunganye pe ifunganye twinjira ahantu hinjirwa n'abera gusa reka ngire 100 mbaha urugero zaburi ya mbere umurongo wayo wa gatandatu zaburi ya mbere umurongo wayo wa gatandatu bivuga ngo kuko Uwiteka azi inzira y'abakiranutsi ariko inzira y'ababi izarimbuka ni imirongo nshaka kubaha igendanye n'ijambo ryitwa inzira Uwiteka azi inzira y'abakiranutsi ariko inzira y'ababi izarimbuka imigani igice cya 4 umurongo wa 18 n'uwa 19 imigani 4 18 na 19 imigani igice cya 4 umurongo wa 18 n'uwa 19 kuko ntavuga haravuga ngo ariko inzira y'umukiranutsi ni nk'umuseke utambitse ugakomeza gukura ukageza ku munywa y'ihangu inzira y'abanyabyaha ni nk'umwijima ntibazi ikibasitaza urumva hari inzira y'abakiranutsi n'inzira y'abanyabyaha y'abanyabyaha irimo umwijima kandi ntibazi ikibasitaza Uwiteka arayitunganya imigani igice cyaho cya 2 umurongo wa 8 vuko umurongo uvuga umurongo wa 8 uvuga ngo kugira ngo arinde amayira y'imanza zitabera kandi atunganye inzira z'abera be Uwiteka niwe utunganya inzira z'abera be niyo mpamvu muri uku kwezwa no gutunga no gucuba mu ruganda hari azajya gutunganyiriza inzira wowe niba ari ko kwishimira niba abona koko uri uwera Yesaya 26:7 twa turasoje Yesaya 26:7 26:7 aravuga ngo inzira y'umukiranutsi ni ugutungana kandi wowe utunganye ni wowe uyobora umukiranutsi mu rugendo rwe ndasoje inzira y'umukiranutsi ni ugutungana kandi wowe utungana ni wowe wayobora umukiranutsi mu rugendo rwe
iri jambo risorejeho kugira ngo mwumve yuko ntabwo byoroshye kubona ukuyobora, ntabwo byoroshye kubona umuntu wikonfiya ngo kubera umuyobozi muri iyi nzira, cyane ko n'uwari umuyobozi nawe yaranduye, niba yari afite akantu muri we kadatunganye yagendanaga muri uyu murimo muri iyi nzira. Mwami dufashe bene data, ndabinginze ngo mwemere ibintu bitatu bibabeho: mwezwe, mutunganywe, kandi mucishwe mu ruganda. Umwami Imana abambere umugisha. Ndagira ngo dusenge Imana, dushimire Imana kubwira ijambo, kandi dusabe Imana kubana na ryo no kuriherekeza kugira ngo rikomeze rikore icyo rigomba gukora mu mitima y'abaryumvise. Mana data, twese ndagushimiye mu izina rya Yesu Kristo, ngushimira ijambo wampaye, nanjye nkaba ndigabuye nk'uko wari impaye. Rero ndasenze kugira ngo umwuka wera riherekeze, maze abaryumva bafashwe na ryo, kandi rihindure byinshi mu bugingo bwacu. Ndagushimiye uduhe kwera amaso ubugingo, kuko impanda yo izavuga kandi itorero uzataha. Uduhe kunyura muri ibi bihe dukiranuka, tunesha. Ndagushimiye kubyumvise mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen.